Kuri iki cyumweru Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean-Marie Vianney ari kumwe n'umunyamabanga wa Leta muri iyi Minisiteri Ingabire Assumpta bagiranye ibiganiro n'abaguverineri b'intara ndetse n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali aho basuzumye uko bakongera kwita no gukurikira ishyirwa mu bikorwa rya gahunda zo guhindura ubuzima bw'abaturage n'iterambere ry'igihugu. Ku murongo wa telefone turi kumwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean-Marie Vianney. Mwiriwe neza. Mwiriwe amahoro. Nizihe ngingo zijyanye no guteza imbere imibereho y'abaturage mwagarutseho muri iyi nama? Murakoze cyane. Uyu munsi bagize inama twahuriyemo n'aba gavana na umuyobozi w'umujyi wa Kigali tuganira ku ngingo zinyuranye zikomeye zijyanye no guteza imbere ubuzima bw'abaturage, kubateza imbere mu iterambere ry'ubukungu ndetse no gukomeza kubaka umuryango ukomeye. Ariko ibyo byose mbere y'iyo nama twabanje guhura na Minisiteri y'Uburezi tuganira ku kibazo kiriho uyu munsi cy'abana bataye amashuri hirya no hino mu gihugu mu turere, ku buryo twafashe ingamba z'uko muri iki cyumweru dutangiye n'icyumweru cyashize bari baratangiye mu turere hirya no hino bakomeza ubukangurambaga bwo gusubiza abana mu mashuri. Biragaragara ko hari abana benshi cyane mu gihugu batari mu ishuri, batasubiye mu mashuri, bagiye mu muhanda bamwe, abandi bari mu ngo, abandi bakoreshwa n'ababyeyi babo mu mirimo ivunanye, ndetse n'abandi basa nk'aho bari aho ngaho badafite icyo bakora kandi bagomba kuba bari mu mashuri. Kandi Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yashyize imbere uburezi kuri bose, ashyize imbere uburezi budaheza, ashyize imbere uburezi n'ubumenyingiro bugomba guhabwa abaturage, buri cyiciro cyose kigahabwa uburezi bujyanye nacyo. Twasanze rero nta bisobanuro bimwe twabona nk'abayobozi b'inzego z'ibanze kuba abana batari mu mashuri. Hari impamvu zibitera zo twaganiriyeho, zimwe zireba imiryango, uruhare rw'ababyeyi, ibindi bibazo by'ubukene biri mu muryango umwe n'imwe n'ibindi bibazo, ariko byose bidashobora kuba urwitwazo rwabuze umwana kujya ku ishuri. Hari n'abana bagiye bakoreshwa imirimo bakajyanwa kwikorera imitwaro, bajyana ku masoko, abakoreshwa mu mirimo yo kumva amatafari, mu mirimo yindi yindi ivunanye. Basabye ko ibyo byose gavana basubiye mu ntara zabo, bafatanya n'ababyeyi, bagafatanya n'abayobozi b'inzego z'ibanze, bagafata n'izindi nzego bakorana nazo kugira ngo abana basubizwe ku mashuri. Ariko hanarebwe n'impamvu nyamukuru zituma bataye mu mashuri, cyatse ibisubizo kugira ngo iki kibazo tugikemure ku buryo bwa burundu. Hanyuma twaganiriye kandi kuri iki kibazo tumaze iminsi ya COVID-19 dushimira ibyakozwe. Abayobozi b'inzego z'ibanze, inzego za Minisiteri y'Ubuzima, inzego z'umutekano bakoze ibishoboka byose kugira ngo bahangane n'iyi COVID-19 ndetse na gahunda yo gukingira aho tugeze ku bipimo bishimishije. Urabona gukingira urukingo mu Rwanda bageze kuri 97% bagomba gukingirwa, urukingo rw'abafite inkingo ebyiri bageze kuri 82%. Ni ibipimo byiza twabonye bishimishije abantu bakoze. Ariko bigaragare ko inzego z'ibanze muri imyaka ibiri ishize zari zimaze iminsi zifite imbaraga muri COVID-19, aricyo duhuza n'abaturage agapfukamunwa, ni uguhagarika ibi n'ibi n'ibi, ni ukubuza ingendo. Ibyo rero twari tumaze iminsi tubonanamo n'abaturage. Turifuza rero ko inzego z'ibanze zongera gushyira imbaraga nanone mu bya bikorwa by'iterambere ry'ubukungu biteza imbere ubuzima bw'abaturage, bahurira mu gukemura ibibazo by'abaturage mu nama yo kuwa kabiri inteko z'abaturage, bakongera guhurira mu nama z'umuryango zibera kuri buri mudugudu, bakajya gukemura ibibazo by'abaturage ku midugudu, noneho abaturage bakongera kubona abayobozi muri za gahunda z'iterambere zirinda ubuzima bwabo. Ariko COVID-19 tugakomeza tukayirwanya nk'ibisanzwe, ndetse tugakomeza no gukingira abaturage. Hanyuma Nyakubahwa Perezida wa Repubulika asoza umwiherero w'inzego z'ibanze yatunenze ku bintu bijyanye na serivisi mbi duha abaturage, ibintu byo kuzirageza abaturage, guhora mu nama abaturage ntibabone abayobozi, ibyo twabiganiriyeho. Ndetse yanabitwibukije no mu ijambo risoza umwaka, aho yavuze ko ategereje kubona tunoza serivisi duha abaturage. Twaganiriye ku bintu bimwe na bimwe abaturage binubira, byaba serivisi mbi bahabwa, byaba ibijyanye na ruswa, byaba ibijyanye no kutabaha umwanya, byaba ibijyanye no kubasiragiza. Ibyo tubiganiraho, twumvikana n'abayobozi b'intara n'abayobozi bagenda mu turere twose bakareba ni ibiki abaturage batishimira, tukabishakira ibisubizo bigakemuka, umuturage akajya ku isonga kuko tumukemurira ibibazo, tumufasha guhangana n'ibyahungabanya ubuzima bwe agatera imbere. Twanaganiye kandi no kwikemura ry'ibibazo bijyanye n'imirire y'abana, abana batoya bigomba guhabwa igihe kandi bikarangira, ndetse no gukomeza kongera umusaruro mu buhinzi n'ubworozi.
bityo bigatuma abaturage bashobora kugira ubushobozi bwo kwiteza imbere. Yego minisita, ego turabyumva mwaganiriye ku ngingo nyinshi, ariko kandi si n'ubwa mbere izo ngingo ziganiriweho hagafatwa n'igihe abantu bakihana igihe cyo kubikemura, ariko ugasanga biracyadindira. Ubu noneho bigiye gukorwa bite kugira ngo iyo myanzuro mwafashe ishyirwe mu bikorwa ku gihe cyagenwe? Icya mbere ni uko ibintu bigomba guhinduka. Abaturage bagomba guhabwa serivisi nziza. Abazibaha ni abayobozi, kandi abayobozi bahembwa na Leta, kandi abayobozi b'inzego z'ibanze n'inzego dufatanya ni twebwe duhagarariye umukuru w'igihugu mu gufasha kugira ngo ageze ku baturage ibyo yabemereye. Nta bisobanuro na bimwe twabona rero byo kudaha umuturage serivisi, kandi aricyo twasinyiye amasezerano y'akazi yacu, ari nacyo twiyemeje ko umuturage agomba kuba ku isonga. Bagomba rero kubikora, kandi abaturage bakatugaragariza aho bitagenda, kugira ngo abatabikora neza babibazwe, abadashoboye bavanwemo, abashoboye gukomeza bakomeze, ariko ibintu bigomba guhinduka. Kandi gavana, abayobozi b'intara n'abayobozi b'uturere bafite ubushobozi bwose bwo kugaragaza ibigomba gukosorwa no kubikosora mu gihe runaka. Twasanze tufata ibyemezo ntibaze kubikurikirana kubishyirwa mu bikorwa. Twasanze hari n'igihe umuyobozi aho umuturage aza kugana aho kujya ngo ujye kumukemura ikibazo, wongere ukamusubiza kuri wa wundi n'ubundi umurenganya. Twasabye ko niba ikibazo kikugezeho ujya kugikemuraho cyakomotse, aho kugira ngo wongere kohereza umuturage muri ba bandi n'ubundi bamutumye azamuka akajya ku rwego rw'igihugu. Reka tubashimire cyane Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Ibyo twabyahisemo ku buryo twizera ko ariko bizahinduka, n'abaturage nabo bakadufashamo kugira ngo bikomeze gutera imbere. Murakoze cyane.